Yes, reka tubasuze kandi tubashimire mwebwe mukunda Bwiza TV na bwiza.com. Iki ni ikiganiro isanzure aho ndi kumwe na David Eugene Marshal cyangwa se General. David ndakwakiriye mu kiganiro. Urakoze cyane. Ubu none nta nuguza ntago uri buze nko munyamakuru ugiye kuza nko umuntu ugiye gukora kuba interview ugiye kukubaza noneho. Ugiye kumbaza? Si bisanzwe se nusanzwe umbaza? Oya, ubundi bwo twahananaga. Twajyaga tubazanya. Ukuntu none ngiye kukwibasira. Nta kibazo. David, amakuru y'iminsi. Amakuru ari sawa. Nabonye abantu bansaba benshi ku macana nkunda gushyira ama interview bateriko kuri Bwiza byagenze gute? No kuri Bwiza bakunze kubivuga. Ariko ndabasubiza kuko akenshi na kenshi kuma nubwo bwose ari batamenye ubasubije. Ariko ndabikora. Nkabwira abantu ko kuri Bwiza mpari. Bwiza ni mediamer ni nakuriye nagize gute ni muri famille niko navuga ntabwo nahava rero. So David, twebwe ibyacu n'undi style bari politique iyo tujye kuganira ku kintu kijyanye no kuvuga ngo ubutegetsi bushobora kugira ababurwanya baburimo banabukoreramo. Icyo kintu kunze kukivugaho ndetse wanakibuzaho rimwe turavuga tutireka tuzakivugaho. Uko byagenda kose urabona ukuntu isi yubatse, uko ubutegetsi bwubatse, uko societe communauté, uko umuryango wubatse, akenshi na kenshi bakubwira ko igihugu cya mbere burya ngo ni wowe bwite nanjye bwite, ariko igihugu cya kabiri kikaba ireme shingiro ry'umuryango, icyo twita famille. Niyo mpamvu burya umuryango utekanye, iyi miryango igiye ikora ibyo bita juxtaposition, igenda icomekana bibyara igihugu. Yego. Kuki ndimo kuzana urwo rugero no kubera iki akenshi na kenshi tugomba gukora ibiganiro bitashyira abantu muri ambiguïté ku buryo umuntu ajya muri confusion akamera nk'utarimo kumva ibyo tuvuga. No kuvuga ngo ugiye kureba ukajya mu mateka cyane cyane y'abemera Imana bubaka kabisa bari hose, usanga abo tubatubwira ngo Kayini, Abeli, systeme yabo yari Adamu na Eva, sibyo? Adamu na Eva kugeza ubwo nicyo nakwita ubutegetsi icyo gihe kubwa bumeze. Yego. Wenda perezida wa Repubulika ya Adamu, urumva? Eva ni ministre w'intebe. Ariko noneho abo bayobora ari bande? Iyo systeme yabo yubakiye kuri inde? Kuri iyo famille yabo. Ariko nubwo bitashimishije, birumvikana byo turi bugarukeho, nubwo bitanejeje ubyumva, ariko nyine bakavuga ngo Kain yagiriye nabi nde umuvandimwe. Ujya kureba rero ugasanga niza kuvuga ngo yego ibi birashoboka, tukajya mu mateka n'ibyo navuga ko isi yubatse, urasanga atari bishya ariko si byiza, ariko igisubizo wambajije ni yego. Kuko rwose ntabwo nibwira yuko hari ubutegetsi mu kinyarwanda cyera byita ingoma, ubuyobozi n'iki uko amazina yitwa cyo turi bwibandeho, hari n'imigari ivuga ngo ntawe uneza rubanda. Urumva ntabwo ari umugari mushyashya, ndetse hari n'imigari ivuga ngo umwami yahaye iki amata, niwe bamwimye iki amata. Abo yahaye inka nibo bamwimye amata. Urakoze cyane n'amata ibintu nk'ibyo. So urumva rero kuba hari abantu baba mu butegetsi runaka, turi mu Rwanda, bakaribo babumunga, bakaribo bagira gute, turubire impamvu zabyo ni kibitera kenshi na kenshi ni ikintu kiba kiriho, ni ikintu cyanabayeho nko mugarutse mu mateka ya kera nuko societe yubatse, ndetse n'imiryango myinshi badukurikira ngira ngo udafite umuryango yihangane bibaho nabyo, ariko ndavuga umuryango bwite umugaragiye, ariko no mu miryango dufite ujya kureba ugasanga no tuvuga ku makimbirane y'abantu bari a distance, ukavuga utuwe na ikibanza n'umuntu uri ku musozi wa Nyarurama, ariko no mu muryango ndani abakurikirana ikiganiro bazi neza ko bamwe na bamwe hari imiryango umuvandimwe n'undi batumvikana. So sindi ubyite byiza, ntago byo gusingizwa. It happens, it does exist. Bibaho ndimo gusubiza shimangira ikibazo wambwiye. Yego. Umwanzi ndetse wa mbere, urumva wa systeme no wandani no mbere, kuko wahandi bamenye ukuntu managing kuvuga ngo enemy exterior cyangwa se aduyi wa inje, umuntu uturuka hanze aho bagutuma barabafite wari imipaka irarinzwe n'iki n'ikirere kirarinzwe ainsi de suite, ariko uwa ndani mujyana mu nama
mugera muri strategy mukorana imihigo hamwe mukagira mute mwakora umuhigo w'umuhanda, ikiraro kizubakwa, ishuri rizubakwa. Hari ijambo wambwiye ko uri bumbaza uyu munsi, ariko hari ijambo nzi ukunda gukoresha ry'Igiswahili, ariko ntabwo twizanye mu kiganiro kubera impamvu yindi ndayisobanura nayo. Yangu ni ngapi? Sehemu yangu. Sehemu yangu ni ngapi? Ni kuvuga ngo ikiraro kigiye kubakwa, umuhanda ugiye gukorwa, amashuri arimo kugira, noneho wa muntu aho kugira ngo abanze arebe ishu yuko ikibazo cy'amashuri, intebe z'amashuri n'iki byose ari ibintu bikenewe imbere, sibyo? We ikintu cya mbere muri karikire yakoze yabanje kubara aye nangahe. Nigeze kuganira n'umuntu umwe umuvandimwe Emmanuel ndamusuhuje bo mu mujyi umwe, niba ari ku Masi, niba ari Akarama muri Ghana, numwe muri iyo mijyi uko ari ibiri niba ntibeshye. Ni umuntu wacu umuvandimwe twakuranye. Ndamubaza ikibazo namubajije. Namubajije se Emmanuel ko yanyeretse umujyi wa Akara ukuntu wubatse, ibikorwa remezo birimo birarenze meki n'abakurikiye Bwiza TV. Donc nahantu ugira ukabona imihanda imwe imeze nk'iyane New York, Guangzhou, Beijing n'ahandi. None ariko wajya kuri periferi urenze nka metero zingahe kuri uwo muhanda, niko yambwiraga, ugasanga nakajagari. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ndababaza ni kubera iki muri Ghana hari iterambere rimeze gutyo ariko ritari decentralize? Igisubizo yasubije ni kimwe, yaramwe ngo muri iki gihugu iyo bagiye gukora imishinga minini y'igihugu, buri mutegetsi abareba ayanjye nangahe, kandi amenshi yanjye yava kuki. Reka dufate urugero, yangu ni ngapi, ayanjye nangahe nzakuramo iki yava ku igorofa amataje 10, pa raporo y'igorofa amataje 100. Urumva amahitamo arahe kuri wa muntu n'umukora projet, ni gukora projet y'amagorofa 100, kuko aye ni hazavamo ni menshi, bikongera ubunini n'ibitangaza by'ibikorwa remezo bitewe nuko abategetsi ba planninga bakurikije bazakura bakabati umushinga munini ho tuzakura amenshi. Ngarutse hano rero kuri bitwaye turimo, usanga warumbaje ku bantu urebye nakwita ngo nitwita abanzi twadukabije, wenda twadukoresheje ijambo ritari byo, ariko abantu babangamira ubutegetsi. Impamvu twanayigarutseho nuko akenshi twaje tubigaruka mu biganiro twaje tugira, aho usanga aba bantu bashobora gutuma hari uruhande rumwe na rumwe rwanga ubutegetsi cyangwa ubuyobozi, ugasanga umuntu ahunze igihugu hejuru y'abantu, ugasanga umuntu arenganye. Ariko ntimukavuye guhunga igihugu, ushobora no guhunga karitsiye. Ejo bundi ari umuntu wanyandikiye muri WhatsApp, ndamugira ibanga, ambwira ati ibiganiro mukora ni byiza. Ariko ubwo ntabwo nkunda umuntu ugiye uvuga ibiganiro ni byiza, ni iki ibintu byo gusingiza simbikunda giye. Ariko namubajije impamvu avuga ibiganiro dukora ni byiza, cyangwa se ibyo abandi bakora dukora ibiganiro turi benshi birumvikana kuri zino platforms. Arambwira ati hazagire muzatukorera ubuvugizi, hagira ukuntu ubuyobozi bujyaho, urabona nko ukuntu ubuyobozi bw'igihugu bwashyizeho abantu bitwa bamaje basobanurira abantu amategeko. Urabona hariho n'ingaga z'abantu b'abatekinisiye bigira abantu by'abaexpropriation b'abatekinisiye kubarira abantu iki ibintu nk'ibyo. Ati nta kuntu buriya giye ntabwo ndi umunyamategeko uzayibaza Robert Mugabe, uzamfasha mumbarize cyangwa azumva iki kiganiro, muzaturebere niba nta contract, sibyo? Twebwe rubanda amasezerano rubanda rwo hasi mu misozi nahe hose twagiye tugirirwa n'abakire, urumva abantu bafite amafaranga akaza akagura nk'umusozi wose. Ati yego kabyemera, ariko ubona harimo n'ikintu kibuze ko kugukanda mu buryo bw'ubwenge, ukibaza ukuntu uzasigara hagati nawe utagurishije, wowe wabyanze wagize gutera ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko ukabona nyine arakuzengurutse. Yego, akuzengurukije ifamu, akuzengurukije ubworozi bw'ingurube, akuzengurukije icyuzi cy'amafi, akuzengurukije n'icyo ukavutse ndasigara mu gihe nyine. Do ati bazaturebere niba ababyemeye itsoke, kuko muri byose harimo n'ababyemera gutyo. Ariko arambwira ngo abenshi n'abatabemera ukuntu abakire bagenda babagota, babagurira imitungo bagira gute. None ugasanga umuntu yabaye iki, yasoko y'akajagari, yasoko urazi gutakaza gakondo mu buryo utatekerejeho, yabaye inzererezi mu gihugu cye, nari ndwanje cyo kuvuga hanze y'igihugu n'indani mu gihugu. Urumva ariko se kubiterambere ryakwegera umuturage bya bikibazo iterambere, ariko ko umukire azazana izo famu z'ingurube ubona akazi azakuzengurutsa ibipangu. Ntabwo ari ihame ko ariko ntabwo byari muri plan yawe, nawe washaka kuzorora, ariko ntabyo wakoze. None se hari itegeko rikubwira kuzorora ubundi? Ahubwo icyo ashaka kubwira narengeye ababyemera na dogosha, ariko Duruwati utarabyemeye we yarengeye ate ko yatwawe umutu. Izo kesi zirahari mu misozi. Ariko se ni ikibazo cya leta David cyangwa ni ikibazo cy'ubutegetsi we? Nshaka kukwereka nyine, nshaka kukwereka wenda itegeko petetre rishobora kuba ari ry'ubutaka rivuga ngo uko ubutaka bugira gute buguranwa n'amafaranga bigendaho, sibyo?
niyo mpamvu mvuze ngo maje peut-être urumva ko na maje ni umusanzu kuri leta yatanze ku baturage ibikeneye no kuvuga ngo maje inshingano zayo no kwigisha abaturage amategeko ariko ikibazo nawe stile abaturage baracyari bafite ikibazo cy'amategeko aho tuzahavuga ariko noneho se abaturage bazi neza agaciro igenda agaciro ku buryo buhamye wa mugenda agaciro waje ameze ati cyangwa mugenda agaciro ntiyanaguzwe na wa mukire genda shaka mbarere kuri ya musozi kandi ubare gutya yangu ninga ayawe nangahe ariko ejo nabonye ikigo cy'igihugu cy'ubutaka cyarashyizeho ibiciro by'ubutaka ni byiza cyane which is good niyo mpamvu byo tuba tunavuga rimwe na rimwe never know n'ibituvuga byose babikuramo n'ibitekerezo abayobozi bagashyiraho n'ingamba n'ibintu nk'ibyo ngibyo ariko noneho uzi ko itegeko rijya mu bikorwa ntabwo n'umunyamategeko rijya amvigera igihe rishyiriho umukono n'urugero cyangwa ibwiriza ndetse ubwira ko mu myaka 5 cyangwa 10 ishize cyangwa indi myaka yashize cyangwa ibiciro mu gihe biheruka ahoragaho harimo ama conflict nta ma conflict yabaye asubirwamo gutuma umuntu arambwira agatire mujye mutuvuga se iyo ibintu bigenze gutyo biba byabaye itegeko ni hamwe nta wabisubirishamo akavuga ati umuntu yanyimu yandenganyeje yanyimu yagize gute ariko tuvuze kuri topic y'ikiganiro cyacu ikintu gishobora gutuma umuntu asa n'umuntu nungunitse nubwo atari byiza kurakara urumva ni impamvu nyinshi zirimo n'abo bantu bakire abaye murakare batsikamira abandi birimo wa muntu ushobora kujyaza akakubwira ijambo ibyo bita mu mategeko abantu baza amategeko y'umuryango babyita nguki ndabisobanura wenda ku buryo bugari kugira ngo bazananyunganire ukuntu bavuga ko nk'abantu bashakanye mu mpamvu zishobora gutuma abantu batana muri gatanya harimo n'umuntu uguhoza ku ntuzi ku nkeke urakoze cyane harimo n'ibintu bisa nko guhoza ku nkeke wa muntu rega igihugu n'abantu nibyo n'abantu bavuze ngo igihugu n'umuryango ni wowe nanjye ariko igihugu ni n'abantu sibyo noneho ugasanga n'impamvu tugomba kongera ibiganiro bidukora n'abandi bakabyongera ugasanga kenshi na kenshi reka mbigarukeho nta nubwo ari mission kuko ntabwo wa mushinga w'umuntu urimo kugenda agurira abantu amasambu abarenganya nubwo afite umwambaro XY uriho n'ibendera naho yose urumva ariko ntabwo ari igihugu cyamutumye urimo kubona ikibazo kiba cyaremeke ariko n'impamvu kitanamutumye kandi aho ari mu gihugu nabyo bigintu bigashoboka nabyo dushobora kuyirebaho urumva abantu nabo bagahinduka wabisa abanzi jewe navuze ko ndisegura ko iryo jambo hari umuntu umwe twaganiriye ku buryo umuntu yicara yumva yatuza aruko hari umuntu twaganiriye impamvu nshaka ko ari kuvuga ko hari abantu bigereranya bagashaka guhangana n'ubutegetsi guhangana n'ubutegetsi n'uvuga ngo we yarimo avuga ngo ubutegetsi igihe leta ije igatwara ibikorwa byawe ije igasenya iwawe udakwiye kujya no kuburana we nicyo yashaka kugaragaza udakwiye no kuba wagaragaza ko warenganye ukubera ko iba yabikoze mu nyungu zawe kandi nyamara hariho itegeko wenda hari n'amategeko yirengagijwe we akabona ko watera induru ko wavuga mu bitangazamakuru ko warenganye bidakwiye icyo kintu ugiye nko muri iyo sentence umaze kuvuga ndabyumvise byose ariko nkuyemo ikintu cy'ingenzi kimwe ijambo gutera induru urumva igihe kizanagere kuri media twongera ibiganiro ko urabizi ko bitangazamakuru nubwo ntarimo kuba nk'umunyamakuru dufite n'inshingano yo kweducatinga uburezi donc education kwigisha abantu urakoze cyane kwigisha abantu aho ngaho ariko twabikoraho topic ukwayo yuko iteka kugaragaza ikibazo n'ikikubangamiye urumva bitari ngombwa gutera induru si no gutera induru ahubwo abantu bayifata ariko umuntu yabikoze muri termine kuvuga ngo wasakuje kuko iyo uvuga ubabaye cyangwa uvuga uti barampemukiye byagenze abantu bayifata nk'induru ariko ubundi ni uburenganzira bwawe ko wagaragaza ikibazo cyawe icyo ngicyo reka tukigarukeho gutya ariko dusa n'abacakarongo kucyo twarimo tuvuga duheza mu ntuza in fact kuba hari umuntu uba wumva ariho afite umutima ubyimbye urumva kandi abitewe n'abari muri system no mu butegetsi ibyo ni ibintu biriho byahozeho kandi biriho ariko bikwiye kwamaganwa bidakwiye no guhabwa agaciro sinzi ngo namenya ngo umuti wabyo burundu nuwuhe abandi bazawutange ariko ibyo ngibyo bibaho cyane cyane ko akenshi na kenshi ugiye kureba nk'amasysteme yagiye abakwisa wajya muri systeme zaba izo z'aba communiste z'aba capitaliste wajya ku gihugu ku kindi uko tuzi ubwigenge bwagiye bubaho amashyaka ajyana ubwigenge akiriho ni make ayagiye yavaho gucyo n'iki n'iki ugenda ugasanga akenshi na kenshi ugiye no kureba bamwe bataragiye bavaho kubera impamvu ziri external aya ni impamvu zabo bwite nk'ubu urabona mu mateka y'u Rwanda hari ibyo wumva mu Rwanda Repubulika ya mbere ya kabiri n'iki byose ariko ibyo dusoma ibyo tubona ibyo twumvise ibyo dushobora kuba tunafite igihamya n'ubuhamya twumva n'iki byose ugasanga wenda nujya kuri za ku mashyaka agiye ategeka igihugu gutya ugacengera neza ugasanga akenshi na kenshi byaturuka akazu ntabwo kumva
ubwo ni ukuba gutsinda buriya akazu muri Repubulika ya Kabiri akazu ukurikije abari bakagize kagomba kubera intambamye iriya shyaka ryiwe kiriya gihugu cyagombaga gukora neza iryo shyaka rikagira ariko rero ugasanga niba hari ikintu cyabangamiye buriya butegetsi bwahozeho urumva ni bo ubwabo ngira ngo akenshi bijya kwitwa gutyo ko ari akazu kubera ko baba badakora ibyiza babaye bakora ibintu mu nyungu z'igihugu mu nyungu z'igihugu cyangwa mu nyungu z'ubutegetsi z'imirongo iriho ya politike ntabwo byakwitwa akazu. Amasysiteme rero hafi ya yose arirangiza nicyo kintu abantu bagomba bakwiye no kwitondera urumva mu kiganga baca umugani ngo muyevo provenir kegerere ngo ni byiza kwirinda kuja kwivuza amasysiteme arirangiza nicyo kibazo gihari kandi arangira gute arangira kenshi na kenshi kubera ba bantu turimo no kuvuga banabangamira ubutegetsi n'amasysiteme bakore sinze kurenga ijambo rivuga inyungu bakuramo kenshi na kenshi egoism kwikunda ukumva yuko umusozi ugiye kugura wose warutuyeho abantu 100 kubera ingurube zawe ugiye gushyiraho n'inka zawe n'iki byose ukumva ko ibyo bisimbura abantu byose ugeze kubona perezida wa Repubulika afata umwanzuro wo kugabanya abantu b'abakire n'abara bategetsi mu gice cy'umutara amasambu urumva ese reka nkubaza iyo bitaza kubibona hakiri kare byari kugenda gute ko bari bagikomeje urumva nyine aho byari kugenda urabona uyu Kayumba Nyamwasa tubona ngo muri RNC n'iki byose kiragenda akoraga mu karere ka Nyagatare twubakaga umudugudu watije uwo muri Rwempasha kugira ngo tujye tunashyira ibintu mu buryo buri clear urumva iriya komisiyo yewe na afande bingira agenda ikemura ibibazo by'amasambu uzi ko yaramaze igihe kirekire cyane noneho rero imyaka ishize uko ingana hafi 10 n'ingahe ni 32 urumva cyari ikibazo gikomeye cyane ku buryo ibyo uvuga ngo abantu babangamiye abandi kugira ngo bikiriye ibyo turimo kuvuga nyine cyari ikibazo gikomeye cyane umukuru w'igihugu akinjiramo urumva abantu baratuza abari mu ziva muri Tanzania babona ubutaka niki ubabanye neza ibintu nk'ibyo impamvu ze Kayumba ngo yari afite warebaga amafamu mufasha umusozi muzima abantu bazinya Gatare barahazi wambutse ikiraro ahantu bita Mugakuba nta jambo nongiyeho hejuru amafamu n'ama matara ibintu byose ahantu hatura abantu 100 hatura 50 umuntu akagura none impamvu mvuze ibintu no kubera iki iyo biza gukomeza byari kugenda gute ariko iyo ni impamvu dushimira n'umukuru w'igihugu bya kuriya kunira abakoze uzi ko ni byiza cyane noneho iyo ni c'est un point ndimo kuvuga impamvu B ni yiherero none se abarinzi bajya inama sibyo n'inyoni z'igiyinde none se meki uzakora ubushakashatsi n'ubucukumbuzi mu kinyamakuru cyawe ushobora kuba ufitemo n'ishami rya investigation ndabizi ry'ubucukumbuzi uzacukumbura umenye ngo aho nta kuntu abarinzi kuri kesi nk'izo ngizo baba baragiye inama bikanakemuka ariko inyoni nazo zikajya indi nama y'ukuntu noneho ibintu byakorwa noneho binyuze mu gisane cy'abantu cy'amategeko urumva twadukesi tujya gusa n'izo ngizo zo kwifatira ibintu bya Rwanda tugakomeza ariko abantu barahinduye amayeri y'uburyo kiwenda batazanavumburwa ari nacyo umuntu yanyandikiraga asa novuga ati nta kuntu hakorwa ubundi buryo kureba niba nta byacu twanyanganyijwe ariko mu bucakura n'uburyarya buhanitse cyane bukorwa byitiriwe amategeko uri kubona byitiriwe ko urabona igiciro cy'ubutaka cyagiyeho sibyo byitiriwe ko cyagiyeho metero kare nanga ariko umuntu yazavuga ati murabona agukanagira ikirenge urabona ariko no wenda igiciro cy'ubutaka kuri metero ari 1000 n'urugero fata na 200 n'abandi bayafasha nuko abantu batarimo kuba ku kirenge cyanjye nutayanga nutayemera n'ubundi ntuzabona inzira y'amazi ntuzabona aho unyura ntuzabona aho ugeze sasa yakuzengurutse kandi impamvu tuvuga ibintu bino kubera iki nuko nkuko byaje kuvumburwa nabo bagenda bigarurira amasambu bagira gute ndetse n'umukuru w'igihugu akabifataho umurongo nuko hatanavumbuwe uburyo wenda nshimangira ijambo wenda kuko sijewe upresize ibintu ngiye ntanga makuru abandi bapresize bakabikurikirana hatanavumbuwe uburyo nk'icyo kintu cyahinduye isura kigakorwa mu yindi modus operandi mu yindi mode d'operation reka tumugurire reka tujye tubapushinga ariko tunyuze mu dupapuro twandikiranye ureba ukareba ku rutugu rw'umuntu ukavuga uti ariko se nta rusinya bundi biragenda gute byose nandreka nigendere da igihugu ni cyaba kanaka igihugu ni cyaba ngaba gutya na gutya na gutya na gutya na gutya na gutya at the end of the day iyo case ngizi tutazivuzeho zikamara imyaka 50 30 nyine bihinduka icyasha kuri ya system
sindimo kwengera amasisiteme ushobora no gusanga izo sisiteme bitari mu mirongo migari zigeze zisetinga cyangwa zongorera abantu ngo mugende mutware ibintu by'abantu. Sisiteme nta nubwo yasetinga ikibi ku baturage kandi ari ibikoresho mu ry'imihanda urumva mubaka amashuri ya nyirureshwa. Wowe ukurikije no tujye in deep twinjiremo mu kiganiro neza wari urimo usobanura cyane cyane ingero ugaragaza ibyo bintu rubango ni ibiki ubona nk'umunyamakuru usesengura ni ibiki ubona bibangamye cyangwa se bibangamiye rubanda bikorwa n'abantu bamwe bagaragara cyangwa se bakorera muri system. Meki n'abakurikiye Bwiza TV reka bagire ikintu mbona kibangamye giye mbona no mu bujyanama najye gikoma gufatirwa umwanzuro. Ubundi urabona nk'ubu ntabwo tubishidikanyaho kuko n'umurongo Bwiza TV igenderaho ndawuzi na bwiza.com ntabwo tubishidikanyaho ko mu Rwanda dufite ubuyobozi bwiza, ubutegetsi bwiza, ubuyobozi bwiza, abantu babyitwa babyumva. Icyo ntabwo tugishidikanyaho, ntabwo ari ishu turi butindeho. Ariko hari abantu bihisha muri umbrella mu mutaka urumva w'ubutegetsi bwiza, ubuyobozi bwiza n'ubuyobozi mwiza, sibyo bakawugenderamo. Urabona icyo bita abahetsi urabazi baheka abarwayi mu ngobyi zambira zitaraza. Hari kuntu burya bavuga ko babaga ari bane, bari bane n'ubu haraho bikira bari bane n'ubu baba bameze gutyo, bamwe baraha abandi barahangaha. Yego, noneho burya ngo kirazira kumwe ubundi iba babiri baraha bagomba kuba bareshya abari imbere kugira ngo batavunishanya. Ariko hari nk'ahantu wenda ngo abantu banengekaga, kunengeka ni nko gutega mu mujishe, ubutegaje ubwo ni uburyo bwo kuvunisha abandi mwiringiye ko uri mari igisore yanafata habiri. Kuko urumva ukuntu bimeze umuntu mwashobora kuba ari ku mujisho umwe hirya ari igisore wowe ugasa nk'uhengekewe urimo kubona. Sasa dufashe nk'urugero nko mu buyobozi bw'u Rwanda, mu buyobozi bwiza turimo kuvuga cyane cyane ko twibukiranya tunibutsa abadukurikiye ko ntabwo dukora ibiganiro bishingiye kuri byacitse. Niyo mpamvu naciye bamugana ngo ni byiza kwirinda kuja kwivuza. Dukora n'ibiganiro ushobora guprevena no kubuza ko ikibi kibaho cyangwa kiganza kandi kitari ngombwa. Ibyo nacyo tunabivuga mu buryo bw'ubungu. None kuvuga iki rero muri systeme z'igihugu cyacu harimo abantu beza, ariko wanavuga ngo si benshi. That's my opinion. Ntabwo umuntu yabakabije bagendera mu mujishi wowe bakora neza, sibyo bakarya umunyenga, umwarimu akabigisha neza ku kigo ni 3 ni 5, ikigo cyabona amanota meza kandi hagendeye kuri shimi na fizike, ko abo muri fizike bagize gute, abo mu zindi ntuze bose ugasanga bari hasi, ariko amanota gahabwa ikigo muri rusange. Wa undi nabakajya hita ati murabizi nigisha muri Excel sha nigisha na urabizi, kandi ni umutegaji. Urumva ni umutegaji nareba nabi igihe abasesengura amanota bazafatira kubyo we yigisha bishobora kuzaba ikibazo. Abandi nabo bigisha neza urabona mu mihigo imihigo tuvuga twebwe kujya muri education, imihigo tubona ushobora kubona akarere kabaye akambere n'urugero ka performance, ariko kajya performinga haraho katsinzwe bitabaye neza byose. Ariko wa wundi Nyagatare yabaye ya mbere, Kirehe yabaye ya mbere, niki nawe wishe ibintu, nawe wari umuhanda, nawe wagize gute, kandi bakosoye umuhanda wenda ku muhanda bikoze neza, ubureza arabyica n'iki bintu nk'ibyo ngibyo. Rero nibyo twita mu mujisho wo kuyobora igihugu. Abantu bakwiye kubona yuko igihugu systeme, kuko systeme n'igihugu nubwo bitandukanye ariko nta gihugu kitagira systeme kiyobora, byose ni kumukenyero n'umwitero. Abantu bakwiye niyo cyozo bombaje mu kanya, abantu bakwiye kwihisha mu mujishi w'abandi. Ndaguha urugero ruri tipika n'abuca no ku ruhande, tukamenya ngo tuvuge giwe uko mbibona, wenda perezida wa Repubulika ahagarariwe na gavana mu ntara n'izindi nzego bajyana kugeza kuri mudugudu bose bamutwara sibo, kuko bose bashyira n'abandi bakorana. Urumva nibyo navuze mu kiganiro kimwe n'ikinyamakuru twakoranye ikiganiro minsi itambutse, nkavuga ngo ese ujya ucya muri bisi ukumva nk'umuntu arabamuhaga diririri ukumva haje amasoneri ya disikuru imwe mu agapande kamwe mu disikuru umukuru w'igihugu yavuze. Urumva ko abaturage bafite ukuntu bakurikirana ijambo ry'umukuru w'igihugu cyangwa n'urugero ntanze urimo kubona. Ariko giye nkavuga ngo n'abayobozi bakunze kuvuga ngo nk'uko perezida wa Repubulika arabitwibutsa, which is not bad, ntacyo bitwaye kubyibutsa. Ariko se ya disikuru y'umukuru w'igihugu bya bitabusoma na Minaloc icyo yagwaye nk'umuyobozi n'umuganga icyo SOP yagenderaho, ibintu nk'ibyo ngibyo urabikurikiza cyangwa ugendera ku gitsure gusa? Urumva no gushuka abantu ko uri muri systeme ariko utari muri nicyo kibazo abantu bakora kugira. Wowe bavuga gute ko wambaye muri kongere tukubona ahantu mu ishyaka cyangwa mu jyana n'ikindi byose, ariko ukazabona pake ni wowe
izanye mbere mu kurya amabati n'isima y'amashuri ku buryo umutingito n'uzatera ikibazo ukarimbura abaturage kubera wowe wari isima y'intuza. Iyi mihanda tubona nubwo ari myiza, ni myiza myinshi urumva, ariko iyo ujya kureba ushobora no gusanga wenda sindi umutekisi mu by'imihanda itabuze iby'inengwa n'urugero wenda si yose, ariko ntabwo dutegeze no kuvuga ibintu kuko ibintu byabaye byinshi cyane. Singiye kukubeshya Meki n'abakurikiye Bwiza TV, abantu bagiye bakurikiza iby'amategeko avuga. Ntabwo ndimo kwanzura ikiganiro, izo disikuru z'umukuru w'igihugu no guha tuvuga ngo nkuko umukuru w'igihugu abivuga tukabigendamo mu mvugo n'ingiro. Uru Rwanda rw'aba paradiso, nushaka akaruza gakiremo introduction. U Rwanda rw'aba paradiso, amategeko aranditse murambivuga, amabwiriza arahari, expropriation turimo kuvuga, itegeko ry'ubutaka ryasohotse. Ariko se ninde uri kurikirana kushobora gusanga riri mu nyandiko, ariko ya kibamba ugiye kugura ahantu akavuga ati waruze n'ibindi genda guhi ni ipaso ni igice semu yangu agukandagiye ikirenge nabo yatumye n'iki byose n'abajya n'agaciro n'iki nk'abo ngabo. Buri uzi yuko urabona nko mu mategeko hano dufite amategeko ameze neza iki mu nkiko n'iki byose, ariko mu bindi bihugu ntavuga izina kugira ngo nkora gusebya ibindi bihugu, ushobora gusanga ushatse nk'umuntu kuburanira, wa muntu kuburanira wowe wagize umukirakaza akamugura n'avoka we akabishyura bose, ukaburanirwa n'umuntu waguzwe. Ukuri iki kiganiro ashaka icyo ashatse kuvuga, avoka wawe wishakiye akagurwa ukamuha yawe n'umukire mu burana akanamugura akanamukubira, kubera ko azi uburyo ari buvanga amategeko nturi nabimenye. Baguhaye angahe sha? Banyishyuye 500 cyangwa 400 wenda by'amategeko ni mu bindi bihugu, ariko sanga urumva ariko simbivuga uri kubona ni muri babita ngo ni muri Vanuatu. Oya ari ibihugu bakubwira gushobora kujya kurega, ntago mbizi no, ariko nyine ngo ukanatsindwa ibintu ngibyo kubera amabwiriza. Urumva Meki, abantu bashobora gutuma umuntu abyimba umutima agasa nkaho atumvikana n'ubutegetsi, akaba ari umuntu utarahungiye hanze ariko umeze nk'inzererezi mu gihugu cye. Yari umugabo yavuye mu kazate, yatewe inkokora gute mu matiku, yatsinzwe gute muri interview mu kizami ko yari umuhanga waniyaminiya. Hari umuntu ushaka kwiga warega muri ko ari Hoziyana, simuvuga izina ariko reka musuhuze niyumva ino story azayimenya. Uwo muntu yagiye gukora ikizami muri imwe muri banke akomeye muri uwo mujyi, nawe sinyivuga ntayamamaza. Akoze ikiganiro ngo aratsinda ikizami aratsinda byose ngarabihananura. Noneho ngo at the end of the day baramubwira ngo watsinzwe ngo wabaye wa kabiri. Urumva no muntu warimbaga makora inyarugenge uzi gitari baza cyane kera. Noneho ngaragenda abari mu rugendo igihe kimwe ashyize nk'amezi 6 Rwamagana mu buhamya yampaye yari n'inshuti yanjye, ko simuheruka ashize nk'imyaka 10 n'ingahe, ari muri 2008 na 4 na 5 gutyo. Noneho ndaza kuba telefone namuhamagaye, akaba telefone kari kibamba ataro umuntu witwa kanaka umuntu atangiza n'inyuguti ya R ndende. Noneho bati aturi ati ndi Rwamagana, urimo gukora iki se? Ndimo turaka ndimo gushakisha ubuzima ko nagira gutanga utegetswe mu gihe kitarenze amasanga gutya kubugeze kuri iyi bank. Wakoze ikizamana ati naragikoze ryari nibi asa hondi bose be kari mu cyaro, shaka ikintu kikwegereye bank irakishyura igiciro bashyiraho cyose no matter what. Umuntu gahita afata imodoka araza kumbe ngo mu gitondo ngo ari habaye inama, umuntu ngo yakoze dega, umuntu bamusimbuye akora dega, umuyobozi wa bank aravuga ati reka mbabwize ukuri, uyu muntu ikosa yakoze ntabwo ryakorwa n'umuntu wize ibi bintu agakora ikizami nubwo yaba arabaye wanyuma, nta n'ikizami yanakoze. Ngahita hagurutsa bode yakoresheje ibizami aravuga ati uyu muntu yakoze ikizami, buri wese akaba ati ndashaka yego cyangwa hoya, ngo batangira gusubiranamo. Bahita bahamagara ati muzana impapuro, basanga umuntu watsinze ikizami. Hajemo tekinike ubu tipa aramuhamagara ngaje bavuga ati dore fata imfunguzo, dore ofisi yawe, mvuga ibintu kumbaho nibiki, bati dore akazi hano, uyu mushahara urahari n'ikindi cyose nashaka n'amezi ashize bazaguhemba. Arasinya. Uwo mugabo ntago mubeshyera, nyuma yakamera ndamukubwira. Urumva? So tekereza nawe abantu batagize amahirwe, batsinze ibizami, batagize amahirwe yo guhamagarwa no kubona izo mpamvu nk'izo ngizo nibo benshi. Ndetse uri umuntu ambaza impamvu abo bantu bundi bava muri pepinieri bateranya amasysteme na rubanda n'iki byose nizo pepinieri baboneramo, babona akazi bate? Abo bayobozi ko nabivuzeho ubushize mu kiganiro nakoranye n'imwe muri televiziyo imwe, abo bayobozi bajyaho bate? Ko narimo nisabira ko nubwo ntanenga uko ibintu bikorwa cyane ariko bikwiye no guhinduka.
ubundi umuyobozi ni umudepite. Dufite amatora y'abadepite mu minsi iri imbere, sibyo? Ubu tuzageza ari ngo umudepite aze yamamaze tumubone. 50 ni iki? Turasaba ko ni mpamvu tukora ibiganiro nk'ibi ngibi, ubuyobozi, ubutegetsi, ababishinzwe, abo muri politike, abatekinisiye batugaragarize, urumva, ese mu rwego rwa civic education, uburere mboneragihugu, urumva, tuzanemo gukunda igihugu, kucyubaka, tuzanemo amatora n'ibindi bijyanye n'ibyo ngibyo. Ese mu myaka 5 iri imbere, ubu ngubu urabona mu Rwanda za amatora 2024 n'andi y'abadepite 2023, urumva, ariko uyu munsi twabonye ko tuhatangiye kwigishwa no gukangurirwa ngo mumenye ko badepite baturage mutora noneho muzirwanaho ibyo kujya mu mutaka iki byahindutse muri reka birore muri amatora kurikiye, ariko tube tuzi ko twatangiye kwigishwa muri 30 nibura na 2 na 3. Urugero ahantu biba ni hehe? Ahantu biba abantu ba depite cyangwa se mwazaronde zitagendera mu mutaka mu by'ukuri impamvu uvuga ibi ngibi burya ntabwo dushobora gufata demokarasi n'ikigo tugere standard ku isi yose, urumva, ntaho bitaba ibyo ariko noneho urabihera ku gihugu cyane kuri action cyangwa se ibyo abantu bakora n'ikintu cyatuma, kuko aho biba naho bitaba nanahavuga ibyo twagambiriye byadukora umwanya munini cyane. Kandi sinavuga ko ibiba nko mu Rwanda, par exemple ibiba mu Rwanda, sivuga ko bitaraporeporiye today ko bidakwiye, ariko nanone bikwiye kuba improved kugira ngo ndimo gushaka kugira ngo accountability kubavanga ibintu izamuke, urumva, kandi bari accountability direct, twekure kuri accountability kuri park na ribu yafashe umuntu yamutaye muri yombi ruswa, urumva, ijisho rya rubanda n'imbaraga z'umuturage, umuyobozi we amenye ko amufiteho, cyane ko bazahurira mu rukiko rw'amatora direct, ko bizatuma umuyobozi n'umutegetsi n'iki byose aha agaciro umutora, kuko bavuze ko bazagonganira mu myaka 5 cyangwa 6 bitewe nuko wenda nkuri bankumvishe neza ushatse kuvuga ko abo bayobozi cyangwa se bari mu bafite inshingano bishobora gutuma abaturage bababarakare cyangwa se bagira uburyo bafata igihugu cyangwa se ubutegetsi kubera bo niko bimeze, kandi bitari byo, kuko niba uri umuntu ukora umwuga runaka, akaka dufata urugero ku badiplomate, nk'igihugu gikoresha ku mudiplomate, urabizi ufite imodoka ufite iriho akadarapo ambasaderi k'igihugu cyagutumye, sibyo? Turafasha muri diplomasi, niba ugiye ukaba ari umuntu w'umushugurikaji w'ibintu bitari byiza, bazafata isura y'igihugu cyawe kwa kundi we witwara, imyitwarire yawe niyo ndererwamo y'igihugu cyawe. Sasa rero tuvuye muri cadre ya diplomasi tuvuye muri cadre ya governance, imyitwarire y'umuyobozi, imivugire ye, imico ye, kwa kundi aturana n'abantu, uko arindisha imbwa z'ibipangu, uko yandika ngo imbwa ryana, uko n'ikindi byose, buri abaturage turabahanga, urumva, barabikaragiteriza byose bakavuga kumbe burya umuyobozi n'umuntu utera umuntu ibyondo ntanamanurikiraho ngo avuye ngo amusore, umuyobozi n'umuntu kumbe ubutegetsi n'ubuyobozi uko buteye uca ku muntu w'umurwayi waguye isari avuye kwa muganga, umubyeyi ugiye kubyara ntago imodoka y'umuyobozi yatwara umubyeyi ugiye kubyara kubera ko ari umuyobozi. In fact bakayibona ko bakapona muri ndorerwamo burya no kudutegetswe no kutuyoboye kubera imyitwarire y'umuntu ku giti cye. Kandi mbigaruke kujya vuba mu kanya, imyitwarire y'umuntu udafite kinatinya, mushaka muvuge muzo ko nzajyaho, mushaka muvuge niba ari umutekinolorate, apana simvuga abayobozi batorwa gusa, niba ni umutekinisiye utore ubutekinisiye, ibyo navuze mu kanya bagiye kuri tekinike, mwankoraho ikise ko cyakiza mu tetere ntiyagitsinze byatekiniswe ajyaho yaranomwe n'ubutaha yanomwa, niko abyumva, urumva ko ariko abyumva. Kandi n'abakoresheje ikizami, ndibuka ari umugabo umwe, reka ntajye umuntu nsitaza mu kiganiro ndifasha, ariko wenda no muri bizami sicyo kintu yatumwe wakoresheje ikizami, babandi bakoresha ibizami niba rigani bandi bazi zuko babita nabo mission babaho yahisi yo kugego guturere rigani yo bikoresha, nabo mission bahawe gukoresha ibizami si yo kurenganya abantu no kubarenganyiza mu interview, wowe urasubiza nabi kandi watsinze kiri ngo ntuzi guhagarara neza no gufunga karuvate ngo ntacyo bamarira abantu, kumbe akantu kagiyemo. So make impamvu bitangaza ko tubivuga no kubera iki, rege ibibazo birahari, umuntu abantu babona akazi bate, batorwa bate nyine mu kanya, banomwa bate, yaba mariste ngo uburyo banomwa, uburyo batorwa, byose uburyo bakora ibizami biravanze. Niyo issue ikomeye muri
mu gihugu no muri system tuvuge niyo ituma abantu barushaho kugenda hari groupe zibaho zitumva ubutegetsi kubera icyo kintu. hari close navuze kare ariko nsa nk'uyisimbutse ku bwene nyine nze no kuyivuga aho natangaga urugero rw'imikorere y'umukuru w'igihugu. Iyo tuvuga gutya benshi baravuga murabona n'iki n'ubundi ibyo tuba tuvuga bifite fagite. umbwira wenda navuze urugero rwo ko amasambu y'abantu yaramaze kugira ibibazo ariko bigakemurwa mu mutara n'izindi nyinshi ndashaka kuzana muri aka kanya, ntabwo tubishidikanya ibyo ngibyo n'iki byose ariko nashaka kuvuga iki, njya kuvuga kuri ba gavana, njya kuvuga kuri ba meya, njya kuvuga n'iki. Dukeneye abayobozi n'abategetsi bakora mu butegetsi bwite bwa leta tuzanabwego no ku societe civile tubivugaho nayo. Dukeneye abantu nibyo natangiye nabwo urugero rw'abantu dukoresha amakoratune y'amadisikuru amwe kugira ngo tuyakuremo icyo dufasha. Dukeneye abantu bagira izo inspiration ariko bashobora no kwagetinga uko ziteye. In fact bakanasoma n'amategeko icyo agena kuko amategeko ntarenganya, ariko amategeko ayoborwa n'abantu kuyaviringa nabyo ntabwo ari ibintu bigoye cyane, ni ibintu bibaho. Uri kubona niyo nakuye ngo n'umwavoka w'umuntu bamugura does exist twanabicukumba, ariko ubu ntibiba bidakwiye kuko niba uri umwavoka rega nta gikwiye. Urumva ikibazo kiba kinahari muri societe. Impamvu ndatunakora n'iki kiganiro nuko societe ku rwego rwa societe cyangwa se kuri level yayo avoka ashobora gukora ikintu bikitirirwa igihugu, bikitirirwa umuryango w'abavoka kandi ari umwavoka umwe bihereho. Ariko noneho rero impamvu nshatse gushaka ngo kubyo ndimo kuvuga kugira ngo tutanahatinda, impamvu nazanye izo ngero zose nzegeranya ndetse nk'abantu iki n'igihe cyo no kubicaho n'umurongo njya kuri iyo conclusion y'ibyo twavuga mu kanya. Nuko reka nkubwire Meki, dukeneye umutekinisien wumva uri mu itegeko ry'akazi bamuhaye, umumeya, umuyobozi wumva uri mu mabwiriza y'uko umurongo agenderaho nyayo, ushobora kuvuga ngo ushobora guhangara ibikomerezwa biri mu mirenge no mu tugari nayo hose, sibyo? Gende muri coverage y'amatora ndaje mbikubwire. Ndi muri coverage y'amatora iyo aherutse amwe runaka, ndubona na coverage ngiranga bwiza ndi ku Kimisagara nawe n'umuturage wari ugiye mu matora muhamikoro n'umugabo mu komisiyoneri cyane uranga amazu wari kubona ko yiza ajijutse. Noneho ndamubaza nti urayibona gute ubuyobozi bumaze kugeza kuki niki, urabona u Rwanda rutera imbere gute? Ikintu yansubije ariko nuko yaragiye narabikubwiye twe tugikora kuri okapi. Yarambwiye ngo yoze ikintu nkundira ngo ubuyobozi n'ubutegetsi buri mu Rwanda nti ngo nuko mufunga n'abagenerali ibaze akishimira iki buretse none se gufunga generali uri mu ikosa n'iki byose gushimisha biki ngo nicyerekana ko nta muntu ngo ukwa kwishyira hejuru y'amategeko. Ngicyo kintu rero gitumye mu matora ngo kuba mu gihugu ngo urabizi muri Zimbabwe sha muzi n'ahandi ngo generali ngo yavuze ngo niki urumva ko muri make ntabwo hano twavuga ko gufungwa ko igisigireke bishimishije, ariko abayobozi bakurikira uko igihugu kiba kigenda, abaturage nabo urumva bakavuga bati kumbe burya n'uriya andenganyije cyangwa akagira ibyo agendaho bitari sawa kubera impamvu ki, kubera ko ushobora gusanga umuco hamwe na hamwe muri Afurika no ku isi muri rusange generali batari umuntu wo gushyira mu mategeko, ariko ahora mubona ku ma TV abona izo manza n'iki, abazitsinda bagatsinda, abatsindwa bagatsindwa ainsi de suite. Ariko uwo nguwo mu byo ntiyambwiye umuhanda, ntiyambwiye ibiraro, ntiyambwiye mpazi, wirebeye gufunga gusa. Ariko abanyarwanda bakunda gufunga, bazima nafunga bibashimisha rwose. Ariko icyo gihe mbivugiye sina mu buryo bwe negative, nuko kwereka ko we yarebeye mu buryo icyo twakuta uburyo bw'igihugu kigendera ku mategeko itadodurwa. Urumva n'icyo yagishyizemo ko nta muntu wakwigira ko akomeye ngo ajye hejuru y'amategeko, igihugu gifite amategeko. Hanyuma David ndatukira aho ngaho uretse nsigushije mu ijambo, icyo nshatse kuvuga ni iki rero, nshatse kuvuga ngo dukeneye umutekinisien, urumva dukeneye umuyobozi wo muri politiki ugira gutya agahagarara mu Kiswahili gita kusimama imara, urumva akavuga ati niba wowe uri kanaka uri kungujumba uramumva umuntu w'umuhinzi wa muhinzi wenye wagafasha mu isibo, ubwo ni mutwara sibo tubwira. Niba mu mudugudu hari wa mucuruzi ufite butike ucuruza uganje uvuga rikijyana mu buryo cyangwa ubundi, sibyo? Igihe akoza amanyanga ngabe ya disikuru y'abayobozi bakunda gukoresha, nkuko perezida wa Repubulika atagihanganira
abanyamakosa n'ikindi n'ibyo tukabona ko n'amategeko abahana nk'uko umuturage yambwiye mu kanya. Yego. Dukeneye meya uhagarara mu cyimbo cya perezida wa repubulika, urumva, mu nyungu z'umuturage, gavana agahagarara mu cyimbo cya perezida wa repubulika mu nyungu z'umuturage, mutwara se bahagarara mu cyimbo cya perezida wa repubulika n'amategeko agenderaho mu nyungu z'umuturage, sibyo, ku buryo hatagira umuntu umukanga, atagira umuntu abona ko ari kibamba urenze, mu gihe umuturage yamaze kubona ko nta n'umukibamba urenze mu gihugu, urumva. Abayobozi nk'abo turabakeneye, ndetse mu nama ntanga akabikorana ikinyabupfura, singuragiye umuntu wopuresa undi wopura imundi, urumva, akaba yaza afite ubwo bushobozi muri ubwo bumeya bwe n'ubutwara sibo n'iki byose, yo kuza akakwegera akavuga ati ariko muri no mudugudu turakwemera, uri umuntu mwiza, urumva, ariko utangiye gutandukira hariya ahantu wahaguze mu buryo budakwiye, sibyo. Biriya bintu birateranya ubutegetsi n'umuturage, bikosore. Noneho Meki nkubwire ikintu kidasanzwe, washaka ukabizira. Ese ko urugamba intambara yarangiye amasasu mu Rwanda, ko nta ntambara rwose, ubundi tuzabona izindi ntwari gute tutazibonye mu miyoborere, ntituzubone mu bantu bitanga bakavuga bati intwari si yo mu ishyamba, intwari si yo kujya kurasana, si yo kujya kurasana, uwari wese ku ruhembe ariho ashobora kuba intwari. Intwari ni umuntu wahagaze mu nshingano yahawe, akavuga ngo muri no bodi njyanama, muri iyo joke tujya tuvuga yo mu turere, harimo umuntu ushaka gukanda abandi akurikije mission cyangwa n'umwanya afite. Harimo n'abantu ujya bumva ngo bashobora kuba banatigisa n'uwo meya bakamutigisa, urimo kubona. Ariko meya akavuga ati bo noneho n'abantu y'abaturage n'ubuyobozi n'iki byose n'itsinda yaturutsemo, niba atari umuntu wenda wigenga ku giti cye, akaba yanakubwira ati urazi niba ngombwa, niba ushinzwe iki uri buzambye ibintu, ndabizi ko wenda wantanga wagira gute ibunaka, ariko jewe mu izina ry'igihugu narahiriye, urumva, nanjye mu buryo butari guterana amagambo no kurwana no kuvugana nabi, nanjye ntabwo ndi umuntu wo kunyeganyeza gutya igihe ngihumeka, ntigire nk'ikihebe, ariko ngo you have to stop that. Abaturage bacu ntibimeze gutya, ntabwo bikwiye kumera gutya. Noneho bakanabiganira, byananirana bikaba byajya no mu ishyaka, mu muryango, ahe hose, urumva. Ariko ngira ngo nizo procedures ziba zihari, urumva. Ako se David wenda tukira aho ngaho kugira ngo wenda duse dukunze kubona erega Meki yako nakuze mu ijambo, erega abategetsi, abatekinisiye, abakiniki, erega bafite abantu batinya. Ndabona nashaka kwerekana ko ikintu cyo guteta abantu bakomeye bavangira leta, batinya accountability kuri bo, ariko bagatinya n'aba banyamakosa, sibyo. Hanyuma David, kuba hari umuntu wegeze kwandika inkuru imwe avuga yayanditse kuri Bwiza, ni opinion yatanze, avuga ati agaragaza kubinyeshyamba yo mu mutima. Basaba umuntu n'umurakare ucecetse, ariko yarabitewe n'umuntu runaka wanze kumuha serivisi yakwiye kubamo, ugasanga ndetse wa muntu wabaye umurakare arabigereranya, aravuga ati nyamara uriya muntu uyoboye igihugu cyangwa se umuntu runaka uyoboye akarere, uyoboye intara, uyoboye iki, bikajya kuri we bivuye kuri serivisi yiwe. Ariko nakubwiye kuri ambasaderi uyu twabivuze, nyine ambasaderi ugenda ucuritse idarapo, uyacuritse igihugu, yacuritse igihugu, yacuritse ubutegetsi bwa mutumye. Nuva ambasaderi ucuritse idarapo, acuritse igihugu n'ubutegetsi bwa mutumye. Hanyuma ikindi nkubaze, kuki abantu hano mu Rwanda usanga noneho urakoze cyane, uwo muntu utaramuvaho uri umurebere, ni iki nabivuze mu kiganiro nimwe muri televiziyo, nakoze kubigaruka mu biganiro maze iminsi irimo gukora. Icyo kiganiro twibanze ku kintu cyo kugaragaza ko frustration, kurakara, ishyamba, byo bantu bita ishyamba iki n'iki, donc kugira impamvu, kugira cause nubwo yaba ari tangible cause, wowe igutera iyo frustration, ntabwo biguha kwagitinga nk'umurakare. Nta kintu kurakara n'imyanzuro y'uburakare n'iki bikemura, ntacyo bikemura mu kibazo ufite. Ahubwo ubutatuza kuri kiganiro nyibutse, wenda nabo bari abazi amategeko muzabivuganeho, ukuntu abantu bakwiye no kwitoza, ukuntu ugira reaction, urumva, ku muntu washatse kukurakaza. Kuko nko mu nkiko barabizi kera ngo byajyageho ukuntu umuntu ajya mu rukiko avuga ati uriya mutipe n'igihe wamurenganyije, ariko nengera mu rukiko ndamurakaza. Umuntu akaba yanajya kubona akagutuka ku mubyeyi, kugira ngo numara kurakara ibyo waje wateguye byose bipfe. Buri hari ukuntu twe nk'abaturage dukunda no gushaka gukemura ibibazo byacu, nubwo nayo manungu niko kagenda mu mutima, ariko kuyakemura ukakemura mu rusaku, ukakemura nabi. Meki muri iki gihugu wamenye umurongo, wamenye ikibazo ufite, ukagishakira ibimenyetso. Ujya wumva perezida Republika yagiye hano muri presidential outreach, arakubaza ngo meya arakizi, kana ko ikibazo arakizi, none se aramutse atakizi byagenda gute?
ntabwo byoroshye gukemura. ntabwo wanyuze muri procedure za ngombwa. Civic education, umuturage ari ikiganiro nakoze kuri Primo TV uzakibona cyo a good citizen. Ibintu bigomba kuba bigize umuturage mwiza ukwije byose ni ibiki narabivuze uzabibona. Rimwe mu bintu ugomba kujya bigize a good citizen mbivugiye nahanga ugomba kuba uzi na procedure yuko ikibazo wagize n'uwakurenganyije kinyuramo kandi nta rusaku udasakuje. Hanyuma ikindi none nibaza tukira aho ngaho kuko udasakuje kirakemuka. Kuki usanga abaturage benshi mu Rwanda baba bifuza kubwira perezida ibibazo byabo, ugasanga wenda yabigeje no kwa wenda byagize no kwa governor byanarenze uko ariho nkubwira ati minisitiri naramwandikiye ntigira gikemura. Ugasanga benshi bumva ko aho kumbere yo kujya mu nkiko no guca mu itangazamakuru cyangwa gutabaza perezida. Kubera iki iyo mpamvu? Impamvu ndazisobanura mu buryo bubiri. No kutizera abayobozi, reka mere cyane urukundo bafitiye umukuru w'igihugu wenda bumva ko ari we. Reka mere ku bintu bitatu. Ubundi perezida w'igihugu ni umukozi w'abaturage kujya banamutora, biriya byo nta gitangaza kirimo. Nyine bagomba kubimubwira no kumushaka. Ibyo bita ahubwo jewe cyaba ikibazo abantu badashaka kubwira ibibazo perezida. Noneho byaba n'ikibazo ahubwo bashatse kubimubwira, urumva bashatse kubimubwira bakabura aho banyura. Haba bandi bajya gutora umurongo bamara kumva ikibazo ufite kiri relevant mu cyaro bakakubuza no kujya kuri wa murongo. Ubwo aba makuru tuba tuyafite. Ahubwo hakajya hogera bati noroye amatungo ubona ateye imbere ariko ngo warugeze kugenda ngara avuga ati sha avuga ikitari cyo. Ati nabashutse birashoboka ati burya nabashutse mvuga ibintu nk'ibyo ngibyo. So noneho urabona rero kugeza ikibazo kuri perezida kumuyoboza n'ikindi iki byose ubundi ni karagitereze umuturage wese ikwiye kuko ni perezida umukozi w'abaturage agomba kumva ibibazo ahubwo bidahari nicyo cyambabaza. Ariko noneho ikibazo ni kimwe ahubwo nuko umuntu yabura inzira yo kumugeraho, urumva, kandi yaramukeneye. Ariko hari inzira David, hari ubuyobozi bwatowe, hari ubuyobozi, hari meya, hari nuvuga ngo ikibazo perezida yakemuye hari icyo usanga na gitifu umurenge yakwe kwikemura cyana mudugudu n'ubundi nabivuze bitatu. Icya mbere cyo nagishoje, icya kabiri naho ngaho ugeze. Icya kabiri usanga hari abantu ba Kibamba, urumva, gitifu atakoraho kubera impamvu n'iriya meya atapfa gukandiraho, noneho akaba si n'urwango. Nibyo nabasabaga abategetsi n'abayobozi mu kanya gatambutse ngo bakwiye gukanura ntibatinye bene abo bantu kugira ngo nibi naba ngombwa koko, urumva, atazanakorwa n'isoni kuri mikoro umukuru w'igihugu yagiye ahantu abone n'ikintu avuga atari kuyu muntu kuko umuturage yaransanze ansanga ko wenda yonesherejwe, nsanga yonesherejwe n'umuntu ugize gute, ndamuhamagara. Ahubwo nyakubahwa ntegereje kumenya ko namuhamagaye ngo yikirane n'umuturage tukabagira inama hakozwe iki. None akenshi ikibazo cyo kivuga usanga n'umuntu atanamuhamagaye atanamukandiraho. Ese umuntu utakandiraho muri iki gihugu ninde? Niho navuze akeneye ubutwari gute ubundi umuntu utagira icyo gukoraho atakwambura n'ubuzima kuri u Rwanda rufite ukuntu rumeze neza umutinya gutega n'abantu batinya baringa. Ariko siko buri abantu bakunda gutinya baringa meki. Ako David ubu nta bantu utinya wowe? Jewe nureba nta muntu ntinya ngo ndamwubaha. Uzi impamvu byo ngibyo mbikora? Impamvu mbikora nuko burya n'umuntu utinyitse. Urabona muri Bibiliya harano ngo baca umugani niba ari byo simbizi. Ako David se twakora ikiganiro cya Joke nabameye. Reka maze nsuza aho ngaho nyine. Urabona muri Bible abantu bakunda kuvuga ngo umuntu ngo ujyaga kwishyuza n'iki byose, ariko ngo umuntu akavuga ati uyu muntu kubera ko aranyishyuza n'iki byose n'urubanza n'iki byose akamucira urubanza wa mukecuru kubera ko yagize gute yamutitirije. Ahubwo twebwe ntabwo dukunda gutitiriza nicyo kibazo. Ariko ibyo kuvuga ngo ntinya umuntu n'iki byose, okay, Bible yavanga gutinya mu batinya, ariko burya babijyanisha n'iki na respect umugomba, ndetse no kuburyo nakubwiye mu kanya navuze mu kanya ko tudakwiye gukemura ibibazo mu rusaku. Urumva meki? Ni gute ushobora kuburiya wita kutinye muri we ari n'umugwaneza ariko wamukomangiye nk'ibyo uvuga ngo bya media n'ibitangazamakuru simbyanze. Ushobora gusanga no kubanza ikibazo mu itangazamakuru atari wo wari umurongo nyawo. Nanga abanyamakuru mujye mufasha n'abaturage. Umuntu akuzanira ikibazo wumva kiri rigo kiri bujye mu mategeko, ukumva ko we ubonye inkuru ugiye kumena umuti ugiye kumena umuceri, kandi mu makuru ufite no mu buhanga ufite wagunya kubwira utese nka kumwe perezida akunda kubaza n'abaturage. Ese wabanje kwa maje? Ariko ibyo twe turabikora uko hari abatabikora. Hari abatabikora kubera ko hari abantu bakora itangazamakuru ntabwo nshaka kujurira ngo ndisebye nanjye umunyamakuru. Hari usanga ari abantu bumva bamena uwo muti bakamena umuceri, urumva, ariko nta kintu bafashije umuturage. Ndetse media nubwo atacyo kinzanye mwibuke ko hari n'amakuru arimo kuvugwa ko hari ibitangazamakuru ngo umuntu ajya akunda kunyuraho
ukabona mugizeho impact itari nziza bakavuga ati cya kinyamakuru de toute façon niba umuntu aje kuguha amakuru arakuganye n'umuturage ni rubanda ntazi niyo bigana nawe mufasha uvuga ute se amakuru yawe nibyo ndayakiriye iyo ni ngira ngo nibyo urumva ni ikintu cy'umutima wenda buri wese akwiye kugira najyo yakwiye ufasha umuntu kumworienta kumwereka wacaha wanya kana hoteje mu kazi ndi mu bibazo byo mu kazi ariko se inspecteur du travail ikibazo cyawe arakizi twe turimo turirebera muri rusange muri ni general aho usanga umuntu ashobora kuba filistre kuri ku gihugu kubuyobozi nyamara byakozwe n'umuntu kubazaga kubera icyo abantu bahari kuki bibaho kuki habaho abaraka cyangwa se nabigusubije bitewe n'abantu nabigusubije abantu baratinyana muri iki gihugu abantu batinyana ntibatinyana amategeko ugasanga umuntu yamugopa byahatari ku buryo urumva aho kugira ngo muri character urumva y'urwego akora n'amategeko arugenga uramureba mu izina en principe urumva kandi uwo muntu hari umugabo umwe twavuze dusengana ibyumba buriya uzamaze Mutabaza Apotre aramuzi umugabo w'umufotographe bita Deo arazwi kuri ADPR ibyumba yajyaga agira imivugo mbere yo kubwiriza ivuga ngo inyundo ngo itinya umugese ngo umugese ngutinya amavuta ngo amavuta ngatinya umuriro ngo umuriro utinya amazi ngo amazi atinya ibiki n'ibiki akabitondekanya ukavuga uterekera aho ngaho ese Mutabaza yaze muri ADPR ariko uko biri kose kare akarera kazo umuntu arazwi ni umuntu uzwi byumba no mujyi muto babaziranye ndakeka ndemeza kamuzi noneho nicyo bivugiye niki meki mpamvu dukora ibiganiro nk'ibi ngibi ntabwo ari kugumura abantu ni ukubigisha urumva neza buriya bantu mukurikiye Bwiza TV nimukabona umuntu yikomeza ngakurenganya afite nkuko inyundo itinya umugese nawe afite undi muntu wo utinya ya nyundo iri hejuru ahubwo wowe uzabitware neza urumva nkuko yaguperereje akamenya intege nke zawe akaza kugutungura nawe uzamutungura asanze wagiye mu kinyabupfura sibyo akisanga nawe wageze kumukuriye kandi mu kindi kinyabupfura kandi ufite ibimenyetso uzarebe ko ikibazo kidakemuka yego hanyuma David abantu baratinyana ni gute habaho kwavoidinga iki kibazo ukuntu aho kugira ngo kuko urumva niba ntago tuzi niba gihari ariko gishobora wenda no kuba kizanaza cyangwa se kiranahari aho gutunga abantu batishimye batishimye bafite ku bantu bivuye ku muntu umwe cyangwa ku bantu runaka baba muri individual bari muri service runaka sibyo ukuntu byagenda ni mu nzira ebyiri inzira ya mbere nuko ibituvuga byose hakwiye gushyirwa imbaraga mu itangazamakuru urumva abantu dukurikira ibitangazamakuru abantu dukurikira social medias kuko urabizi ko mu itangazamakuru arimo gutanga amakuru hakabamo kwigisha hakabamo no entertaining abantu nyine kubasusurutsa urumva itangazamakuru ryo muri civic education mu burere mboneragihugu dushyiramo politike dushyiremo diplomacy dushyiremo ibintu byinshi cyane bireba igihugu n'inyungu zacyo ibi biganiro nta ndumva mbaje icyo kibazo nyigusubize ibiganiro nk'ibikwiye gushyirwamo imbaraga noneho ntitubona yuko umuntu mu entertainment gusa urumva ari bo bantu gusa bakora ibintu bikanahitinga bikanakunga bikagira gute nabo ni byiza turabankuraja urumva ntitubone ko amaradiyo dufite n'amateleviziyo muri broadcasting inkuru nyinshi ni imbuga z'imikino iza mu gitondo izahe hose ariko twagize amahirwe kandi ni igisubizo ndasa ku ntego hajyaho na ministeri y'iki y'ubumwe ubwo urumva izafatanya n'ubutegetsi bw'igihugu ifite kajya n'izindi ministeri zifite mu nshingano twebwe abaturage hafi ya zose urumva ikintu gikenewe rero making ni inzego zitegura umuturage nka produit ishyitse izi ukuntu yirwanaho mu gihe cy'amagume urumva kandi kirwanaho idasakuje itari filistre kuko umurakaye ntavuga ikibazo neza mu cyumvikana niya kivuza demanga kubera n'agahinda kamushyitsi mu jabo ubwo usubirayo uzabanza ukigeho hakwiye kubaho uburyo bwanyura mu itorero bwanyura mu kuntu leta izashyiraho uburyo izi inama bagita inama z'abaturage zabaga kuwa kabiri sinibuka umwe mu wa kabiri y'icyumweru izi nama zihuza abaturage imigoroba y'ababyeyi hakwiye kuntu component y'amategeko component y'uburere mboneragihugu byanyura mu itorero byanyura muri bene izo nama byanyura mu muganda hakwiye kwigishwa ukuntu umuturage agomba kuba ari umuturage ukamiritse urumva kugira ngo umuturage ushyitseho kuba yagira igihe ahuye n'ikibazo akamenya n'inzira nakinyuzamo icyo ni icya mbere icya kabiri hakwiye kujyaho uburyo nk'uko bisanzwe ariko cyangwa ngo bikorwa bikongerwa imbaraga ukuntu umuntu uri ufite uburyo ahura n'umuturage direct yaba secretary privé yaba mu bakozi ba leta ategurwa
cyane cyane abanyapolitiki bayobora, ku buryo niba na ngombwa hazashyiraho amashuri y'abayobozi, elite schools. Urumva uzumva ko Emmanuel Macron buriya bafite ukuntu yateguwe ari muto yize mashuri y'abayobozi. Niba yashaka bajye muri kaminuza y'u Rwanda, shaka bajye muri kaminuza iyo yose, sinshaka zitunga agatoki, hakajya hategurwe uburyo umuntu ushobora kuba umuyobozi mu gihe yazabihitamo bikamubera byiza mu myaka 20 imbere 10 yagomba kuzaba amezi, agomba kuba yujuje biki indangagaciro zimuranga n'izihe, n'ibizami bitangwa n'iyo interview n'ibyanditswe n'iki byose bigakoreshwa abantu nk'abo ngabo batojwe. Kuko ubugewe njya nkora ubuganga urabizi, ntabwo wanteguye ndi umuganga ku myaka mfite ngo bizakorohera. Umuntu ategurwa akiri mutoya. Urumva umuhini sinzi imigani ko bavuga nyine bavuga ngo umuntu ategurwa akiri mutoya, simbizi wamfasha we na mu Kinyarwanda nanjye ndakizi imini kuvuga ngo umuntu ategurwa igiti kigurwa kikiri gitoya. Urumva ku buryo nk'uko hari umwana uvuka akavuga ati nkunda nursing, nzaba mu nasi. Dukunda kwibaza abana uzabikisha, nzaba muganga. Hari uwongeje ngo ngazatwara indege kandi n'umukobwa atari ku ndege y'abasirikare, we nta nubwo ari indege za gisivile ni za gisirikare. None papa we tambwira ati uno mwana arabizi nyine ati nanjye mba muri Air Force, ibintu nk'ibyo ngibyo. So byose nishatse kuzana, ariko dukwiye no kudetegitinga nko kuba talent detection, tukamenya ngo abana b'abahanga mu gucuranga bagiye ku Nyundo. Urumva tukamenya ngo abana naba bagiye muri cya kigo cyigisha abaveterineri iriya kaminuza, tukamenya ngo abana bakunda ubuganga bagiye kwiga ubunasi cyangwa bagiye mu by'abadogiteri Butare. Urumva n'ahandi babyigisha. Tukamenya ko na politike ari ishu ifatika ikwiye guhabwa agaciro, sibyo? Kuko at the end of the day n'ubundi baba tekinisiye babagorana bazigisha ubuhinzi, babubatse bazubaka imihanda, bagize gute, ariko meki byose bizarangira wa muyobozi urimo kubikoordinating. Urumva uwo uri wese ube engineer, umuyobozi azari gitifu navanga ibintu ibyo wubatse byivanga. Rero abayobozi bakwiye gutegurwa amayikoro ya leadership, akwiye gushyirwamo imbaraga, abantu bagategurwa. Umuntu ntaba ari ahangaha kuko afite umuntu uzamusukuma agasukuma n'izina rye ngazaba yungu uko abonye kose, nta no from nowhere hano yaciye ngo arebe behavior yiwe, discipline yiwe, imitekerereze, umurongo wiwe, uburyo rega bigomba no guhera uko yitwaraga ku ishuri, uko agira gute, inzego z'ubutasi ataje amaranga mutima yandi, nta maranga mutima, inzego z'ubutasi zikabigiramo uruhare. Urumva z'igihugu ibyo tuvuga bishobora kuba binakorwa mu kuvetinga no kurambagiza abantu, ariko still uyu munsi ni hagiyeho uburyo umwana niba akunda politike, kuko yabanaga papa we Marshal akunda politike, amenya hayisanga. Urumva apana kuvuga ngo political science, oya leadership, amashuri ya leadership. Niba atari amashuri noneho rero ngo yeruye imikorere navuze ngo ishobora guhera hasi, itegura abantu kugira imyumvire mizima mu ruhande rw'abayobozi bagategurwa, kuko itorero ryabaga rimeze. Urumva mu ruhande rw'abayoborwa bagategurwa, kuko meki nakibwiye n'umunyamakuru mugenzi wa message umuntu ajya mu itorero, nakoze amatorero abiri, nagize amagoko amatorero abiri, ujya mu itorero utseta ibirenge iminsi 2 yanyuma isoza itorero mwamumva babongeraho icyumweru mwamaze kurikunda. None se biterwa n'iki? Ukeka ko umuntu uvuye mu itorero bakimeze nko yavaga mu itorero ameze nko yarimo agize kwanza uragenda gura umubyeyi uvuye mu itorero wese yaba umuyobozi se? Oya nta ngomba ko yamuyobozi, nuko kwereka ukuntu izo ngambi yo zibayeho zihaye papasi ya leadership uwazigiyemo akagera mu kindi cyiciro. Urumva agenda no mu kindi, ntabwo yaba nka wa muntu utarazigiyemo. Nicyo cyiciro nshatse kuvuga aho ngaho. Ngiye mvuze itorero navuze ko n'ubundi buryo bwajyaho, ariko umuntu ntabe yaba umuyobozi muri politike mu buryo bumugwiririye, ushobora gusanga atanabyigeze no ku ishuri ntiwayoboye, nkabaye chef de classe. Urumva naye hose ariko urajubaye meya, sibyo bizakorohera se? David, reka dusoze ikiganiro. Twasoze ikiganiro nacyo. Dusoze ikiganiro, ndagushimiye David ku bitekerezo byawe. Ibyo bitekerezo byawe uko byumva nk'umunyamakuru ufite experience igihe kinini, cyangwa se ufite uburyo unabibona. Akandi nakwisegura mbere yo gusezera nuko hari abantu batubona dukunda kuvuga ku bintu bijyanye na politike, ureremo na gihugu, diplomasi n'ibintu nk'ibyo dusesengura. Noneho twagera hirya bamaze kubona nk'ikiganiro pana muri commentaire abavandimwe inshuti n'abantu, ese sha namwe se kababayeho n'iki ati murapfuye ati muragowe. Urumva just we need yuko icyo kintu kinavaho, abantu bakumva ko politike n'ubuzima bwabo, politike n'ubuzima ubuzima buganirwaho, nutayiganiraho izakuganiraho. Urumva bavuga ngo nutayikina izagukina. Uri kubona ahubwo dukwiye ikindi navuze mu kanya mvuga ku bya media, nshima abo muri entertainment, nshima n'iki namwe mwihaye imirongo iri muri ibi bintu, nimushyiremo imbaraga. Urumva ushobora kuvuga uti
politike nigira ama views nk'iyo umuntu wo muri filime abo muri filime bubahwe urumva ariko umenye ko politike ishobora kubaka wa undi uyireba ikazatuma ivamo n'uwo mukinnyi wa filime mwiza uzabirambamo kuko niho ni ivuko ni ibintu birakundwa ntimugacike intege ni mubishyiremo imbaraga mufashe igihugu ntabwo igihugu ari cy'abayobozi gusa ntabwo igihugu ari cy'umutegetsi gusa igihugu si gitifu gusa igihugu ni cy'abantu bose kandi muzamubahirije inshingano z'itangazamakuru ibi bintu mu myaka 5 6 7 8 9 10 uzasanga namaze kubikunda umuntu avuga ati sinshobora kuryama ntagiye kuri Bwiza ngo numve icyo igisi yavuze igireke yavuze kuko bivamo n'ubutwari bwo kwiyubaka burya umutima udatentebutse w'umunyagihugu utuma atangira kurambagiza hagura ikibanza bituma atangira kurambagiza no guca ku nzu nziza yo muri karitsiye nziza akavuga ngo bege nzu akifuza iyo pura ariko umutima utameze neza w'umunyagihugu unyuze muri karitsiye nziza aranungunika abandi barubaka twe twaburaye abandi bagize gute ibi nibi ibintu nk'ibyo ngibyo so rero navuga ngo nakantu kari gaciyemo kugira ngo katancika ntabwo turi abantu bameze nk'abantu bihebye ntabwo tuvuga kubera ko dusa n'abantu bameze nk'abahangayitse urumva nuko tubikunda nuko tubona ari ngombwa ni umusanzu utanga ku gihugu cyacu kandi namwe mu bishyiramo imbaraga nk'itangazamakuru bizagenda neza ndagushimiye David urakoze cyane